Ntawuhwanye nawe Mana, ntawuhwanye nawe Rurema. Ni wowe byiringiro dufite, kuko ari wowe wenyine utajya uhinduka. Kuva kera hose Imana yahozeho, kugeza na n'ubu iracyariyo. Bamwe barabizi, abandi ntabyo bazi. Bamwe barabyemera bakanabihamya, naho abandi nta n'amakuru baba bafite. Ariko reka mbabwire, Imana yacu iriho kandi izahoraho. Ntawuhwanye nawe Mana, ntawuhwanye nawe Rurema. Ni wowe byiringiro dufite, kuko ari wowe wenyine utajya uhinduka. Imana yandemeye umunsi wo kuvuka, ikananeguririza ntunga mu minsi yose nzamara, ikangenera agakiza muri iyo minsi yose n'umunsi wo gutahiraho. Mbese ninde wabimpumya byose uko biba bingana? Ifite uko ibigenze bikemera, ifite uko ibigenza ikabirema. Kubaho kwawe ntabwo ari impuhwe z'abantu, ahubwo n'umugambi w'Imana. Ntawuhwanye nawe Mana, ntawuhwanye nawe Rurema. Ni wowe byiringiro dufite, kuko ari wowe wenyine utajya uhinduka. Iyo ntekereje urugendo rw'ubuzima bwanjye, nkareba ibyago, ibigeragezo n'umugisha byari mu nzira ncamo, ariko sinashobora gusobanura uko ibigenza cyangwa uko ibikora, kuko iyo igenda iburiza mu byinshi kugira ngo singire umugisha. Imitego myinshi irategwa, imivumo myinshi ikavumwa, ariko nasanze ntacyahindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ntawuhwanye nawe Mana, ntawuhwanye nawe Rurema. Ni wowe byiringiro dufite, kuko ari wowe wenyine utajya uhinduka. Still Safari.